umunsi twongeye guhura kugira ngo tuganire ni kuri ya televiziyo yacu ndetse yanyu izahishuwe Rayini TV. Uyu munsi nifuje kugira ngo dukorane urugendo turatemberana ahantu nubwo we ushobora kubona wenda hatagushimishije cyangwa se ukabona ntacyo bisobanuye ariko unyemerere dukorane urugendo kandi uru rugendo ruragufasha kugira ngo uhishure byinshi utatekerezaga aha numureba kera hahoze ari igishanga igishanga cyari kigizwe n'ibyatsi bita urufunzo abantu bagiye batura ahari igishanga ibyo byatsi barabizi uyu munsi uhageze ntabwo ushobora kwemera yuko urwo rufunzo rwarangiye ameze nk'umusozi mureba ni igitaka basutseho maze bateraho ibyatsi ndahamya nashidikanya ko nawe uyu munsi utari kubyemera tekereza rero uko iterambere riri kuza umwana uzavuka nka nyuma y'imyaka 10 cyangwa 15 azahagera bamubwire ko yigeze kuba urufunzo urufunzo ni kuvuga ni papirisi hago azabyemera biranashoboka yuko muri gahunda ya leta bazaba baramaze kuhashyira ikiyaga abantu bazajya baza kogamo ndetse bakahazengurutsa n'amazu ndetse n'amahoteli abantu bazajya baza kuruhukiramo uzavuka rero mu myaka iri imbere bazajya babimubwira ntabyemere ndetse abifate gutyo yumve yuko ariko hari hameze kuva kera ibyo biraganisha kuki ndagira ngo tuganishe ku ijambo dusoma muri Bibiliya ryitwa isabato isabato ni ijambo risobanura ikiruhuko nk'uko abenshi babivuga ariko usanga abantu benshi batabasha kumvikana ku munsi w'icyo kiruhuko kivugwa muri Bibiliya bamwe bakubwire yuko isabato ari ku wa gatandatu abandi bakakubwira ko uwo wa gatandatu ari umunsi wa karindwi maze abantu bakajya impaka rukabura gica ariko ibyo byose biterwa n'uko abantu badakora ubushakashatsi ngo babaze bakurikirane bamenye ese ikiruhuko kivugwa muri Bibiliya ni ikihe ese ikiruhuko baruhuka ubu ngubu gikomoka hehe ese icy'Imana yise isabato ngiki noneho abantu bakabasha kumvikana bamaze kumenya niba ikiruhuko kivugwa muri Bibiliya ariyo sabato bakamenya icyo kiruhuko ari ikihe bakamenya n'umunsi n'iki iyo tuvuze ku isabato rero mbere na mbere tugomba kubanza kuganira ku munsi umunsi iyo dusomye muri Bibiliya mu gitabo cya Yohana igice cya 11 ku murongo wa 9 batubwira yuko umunsi ugizwe n'amasaha 12 kwagaruka rero mu isi yacu mu byo dusanzwe tuyogendamo dukoramo tuzi yuko umunsi ugizwe
n'amasaha 24 ariyo amanywa nijoro. Ese ubwo abantu bajya impaka ku isabato barumva bazahuza, niba bakeneye kumenya isabato y'ukuri y'Imana n'ikiruhuko cy'ukuri, urumva bashobora kuzahuza umunsi baruhukiraho. Isabato rero mu mategeko y'Imana baravuga ngo mu minsi itandatu ujye ukora, ku munsi wa karindwi uruhuke, uwo niwo sabato y'Uwiteka. Ndetse bakerekana ibyo ugomba kuwukoramo n'ibyo utagomba gukora. None ubwo niba ku Mana umunsi ugira amasaha 12, hanyuma ku bantu umunsi ukagira amasaha 24, ese ubwo ukuri ni ukuhe? Tuzahuriza he kugira ngo tubashe twese kumva imvugo y'Imana? Ikindi nifuzaga kugira ngo dutekerezeho kandi tuvugeho, tubanze turebe iyi minsi tugira. Iminsi tuvuga ngo ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ku cyumweru, ariwo bamwe bita umunsi wa karindwi, ari naho hava izo mpaka kuko abandi bawita umunsi wa karindwi kari ku wa gatandatu. Bikomoka he rero? Iyi minsi tubona irindwi ikomoka ku Baroma. Abaroma igihe bari batangiye kugenda bavumbura imibumbe igaragiye izuba, nibo bafashe iyo mibumbe bayitirira iminsi, ndetse ikaba ijyanye n'ibigirwamana byabo bari bafite. Hari muri icyo gihe ikigirwamana cya mbere cyari ikigirwamana cy'izuba, aricyo cyitiriwe ku cyumweru, ari nayo mpamvu Abongereza bawita umunsi w'izuba. Ikigirwamana cya kabiri cyari ukwezi. Ikigirwamana cya gatatu cyari Merikuri. Bijyanye na ya mibumbe irindwi icyo gihe yari imaze kugaragara, yari igaragiye izuba. Umubumbe wa kabiri wari wa gatatu wari Marisi, wa kane wari Merikuri, uwa gatanu ari Jupiteri, uwa gatandatu ari Venisi, uwa karindwi ari Saturini. Abantu bize geografi ibyo barabindusha kurushaho, bashobora no kuzadufasha kubisobanukirwa birenzeho. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki? Bafashe cya kigirwamana cy'ukwezi kuwa mbere, kubera ko ukwezi ari rine, iyo rine bakuraho iyo e ihera, cyangwa se mu kiratini yari rina, hanyuma bakuraho iyo nyuguti ihera, bashyiraho di, iyo di ihagarariye umunsi mu kiratini. Nguko uko byabaye rendi. Hanyuma Marisi, urumva naho bakuyeho iyo S bashyiraho D biba Maridi. Merikredi nabyo nuko, Jedi nayo nuko yavutse, na Vendredi ndetse na Samedi, hanyuma Dimanche byagiye bifata intera kugira ngo iryo zina rihindurwe, kuko byagiye byumvikanwaho n'ikigo kibishinzwe gukora amagambo nk'ayo, cyangwa gishinzwe kugenzura indimi. Nguko uko iminsi yavutse, icyumweru kiba kigizwe n'iminsi irindwi. Ibyo bintu n'abantu babihimbye, nta hantu bihuriye n'Imana. Reka tuze muri Bibiliya rero. Muri Bibiliya usanga mu itangiriro igice cya mbere, uhereye ku murongo wa mbere, bavuga ngo mbere na mbere
Imana yaremye ijuru n'isi, isi yari itagira ishusho iriho ubusa gusa. Uwo munsi ntago batwereka ngo hari kuwa kangahe, ntago batwereka ngo hari kuwa mbere, hari kuwa kabiri, hari kuwa gatatu, gusa ibyanditswe bisoza bivuga ngo burira buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Ni umunsi wa mbere, ntabwo ari rendi, nta nubwo ari na dimanche, ni umunsi wa mbere gusa. Ariko iyo twinjiye muri Bibiliya nanone mu byahishuwe igice cya munani ku murongo wa mbere, batubwira yuko Imana ifite abamarayika barindwi yaremye. Abo bamarayika rero bagiye baremwa bijyanye n'uko iminsi yo kurema imeze. Tuzi ko ku munsi wa mbere Imana yaremye umucyo, yahise ishyiraho marayika. Uwo marayika w'umucyo niwe marayika w'umunsi wa mbere. Hanyuma ku munsi wa kabiri yaremye isanzure, yahise ishyiraho na marayika. Uwo marayika w'isanzure niwe marayika twakwita karo wa kabiri. Hanyuma ku munsi wa gatatu nabwo yaremye marayika. Ku munsi wa gatatu Imana yaremye ibiti. Uwo munsi rero nabwo irema marayika wundi, n'amazina yabo arazwi. Uzafuza kuyamenya nuko azemera kwigishwa akaba umwigishwa w'ijambo ry'Imana cyangwa umwigishwa wa Yesu, kugira ngo abashe kubisobanukirwa. Kwango rero ibyo byose bigenda bijyana nuko Imana yaremye, no kuwa kane nuko Imana yaremye ibimurika, irema no mu marayika umwe ubishinzwe. Kuwa gatanu Imana irema inyamaswa zo mu mazi, nabwo irema n'umumarayika ubishinzwe. Hanyuma kuwa gatandatu nabwo irema umuntu mu ishusho ryayo, nabwo ishyiraho marayika ubishinzwe. Kwango rero icyo mu ijuru bareba nabo bamarayika, ntabwo bareba iminsi. Kugira ngo ubashe kumenya iminsi mu ijuru nuko ubuzi marayika. Buri marayika ahagarariye uwo munsi, ndetse ni nawe ukora akazi kuri uwo munsi, niwe uba ari intumwa y'Imana ku bantu kuri uwo munsi. Nukwango rero twifuje kugira ngo tubibahishurire, nta bantu bareke gupfa ubusa bapfa umunsi, bareke gupfa ubusa bapfa ikiruhuko. Ikiruhuko cyo ku munsi wa gatandatu cyo gikomoka mu Bayahudi. Abayahudi ni Abayisiraheli. Nk'uko twese turuhuka dukora amasaha runaka ku munsi, hanyuma tukawayarangiza ukaruhuka, nabo barakoraga bakagira umunsi bijyanye na wa mubumbu ugaragiye izuba wo bita Saturne. Uwo munsi bakaruhuka. Uyu munsi rero niba uruhuka kuwa gatandatu ukibwira ko ari isabato y'Imana, nagira ngo nkutangarize ko wishuka, ahubwo uwo munsi uba wifatanyije n'Abayahudi kuruhuka, kuko bo barakoraga bakaruhuka kuri uwo munsi. Nabwo baruhukaga bari kwitegura kujya gutanga ibitambo, kuko ku munsi ukurikiyeho ari wo Sunday cyangwa wa munsi w'ikigirwamana cy'izuba, bajyaga gutamba ibitambo kugira ngo Imana yabo ibafashe bazongere bakore neza imirimo yabo bashinzwe inagende neza mu minsi yindi ikurikiyeho. Ngayo nguko rero ukuntu isi yaje mu mwijima, ukuntu isi igendera mu bintu tutakoreye ubushakashatsi, ugasanga tubipfa, ugasanga twibaza byinshi, dukeneye kumenya ukuri. Ukuri rero nuko nguko, nuko ikiruhuko cy'Imana ni muri cya gihe umuntu azaba muri we atagitekereza ibibi, atagikora ibibi, amaze kuba umuntu utunganye ukora iby'Imana ishaka nuko Imana ibishaka. Nguko rero kuruhuka, icyo gihe uzajya ukora iby'Imana ishaka, hanyuma uruhuke muri wowe, ntiwongere gukora ikibi,
Imana nayo ituze itangire kugukoresha imirimo Imana yakoraga ibari wowe uyikora. Ngicyo ikiruhuko. Dukomeze kubana ku murongo wacu, tuzamenya byinshi, tuzasobanuka, tuzasobanukirwa byinshi. Ntidupfe isabato, ntidupfe icyumweru, ahubwo dushakishe ukuri kugira ngo turuhuke nk'uko Imana ibishaka. Mbifurije rero gukomeza kumenya ukuri binyuze mu ihishurirwa Imana yaduhaye binyuze kuri Yesu Kristo umwami wacu. Amina.